mwese ashimwe ene data usangiye urugendo rujya mu ijuru mwene so Emmanuel wambaje uyu ni umwanya mwiza Imana impaye kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana amagambo y'Imana Imana yampaye tuganiraho ni amagambo agusaba gukomeza icyuzi gukomeza ibyo wamenye Satani namaze kubona amayira akoresha nuko afata ibintu twemera tuziranyeho n'Imana akadutira kubishidikanyaho urwo naguha ni muri Edeni uzi ko Imana yavuganye na Adamu ikamusobanurira ikintu cyose gikenewe ariko yamuteye gushidikanya ku byo yemera nibwo buryo n'uyu munsi akoresha kugira ngo abantu ubutumwa bakire bushidikanyeho ubwo rero mu itorero rya Tuwatira hari ijambo Imana yabwiye abantu baho yababwiye ko ntawe ni mutwaro Imana ibikoreje keretse kwita ku byo bumvise hari harabaye iki hari haraje abahantu umuhanuzi w'ibinyoma ngo bibira yitwa Ezebeli afata inyigisho bari bazi muri amwibuka mu isero rya kera rizira impamvu rigaruka rya Ezebeli ntago umbyukuri ni inyigisho zishuka abantu inyigisho zishukana mu gihe cya Eliya Abisiraheli bari barabonye Imana n'imbaraga zayo ariko kubera ko uyu mwanzi ashukana haza inyigisho z'uyu muhanuzi w'ibinyoma arababwira ngo hari izindi Imana ibaze bari bafite abahanuzi 450 b'ibinyoma bariri imbere ya Ezebeli Eliya akibaza ukuntu abantu babonye Imana abakozi b'Imana bicara bakaramye ibigirwamana arangisha arababwira ngo tuzageze guhera mu ntungabangabo ati niba ari Imana nyirijuru mukorera ni muyihamagariza n'umuriro kandi niba ari izamana zo kurya rwaruzi hari igihe haza ibindi bintu byimika ku mutima wacu bije kutubuza urugendo niyo mpamvu rero hari ijambo Bibiliya ivuga mu byahishuwe 2:24 haravuga ngo ariko mwebwe mwese abasigaye bituwatira badakurikiza inyigisho badakurikiza izo nyigisho kandi batazi ibyo babandi bīta ubwiru ariko bwiru bwa Satani ndababwira nti ntawe ni mutwaro mbīkoreje keretse uyu ko mukomeza ibyo mufite mukageza aho nzazira ibaze Imana yoroheje ubuzima kuri twe iratubwiye tumva ntabwo mbabwira ngo hari ibindi mutazi ahubwo mufate ibyo muze mubikomeze inshuti y'umusaraba rero uyu mwanya kugira ngo nkubwire ngo tandi mutwaro wese akwikoreza keretse gukomeza ibyo wimvise ibyo wizera buri ibintu wizera urabizi ibintu wemera urabizi ntawe ni mutwaro yese akwikoreza keretse gukomeza ibyo wemera ibyo wizera hari gero adutera gushidikanya ku byo twemera ariko namaze kumenya ko ni inama nakugira nge nyigira ubutumwa wemera wizera ubufate ubugumane ububike mu mutima wawe uburinde kuko biraba gukomeza icyo ufite atagira utwara ikamba ryawe ijambo ry'Imana twakiriye kubw'umwuka wera rikaba mu buzima bwacu niyo rikwiye kutuyobora niyo ryaduhinduye ariko mu minsi ya nyuma haza ubundi butumwa dushidikanya ku byo twari twaremeye ariko inama nakugira kwishije butware Yesu yampaye nukubwira ngo tawone mutwaro wese akwikoreje keretse kwita ku byo wumvise Imana iguha umugisha reka nkureke ariko ukomeze gutekereza ngo ese numvise iki ese mfite iki mu mutima wanjye natangiye nkubwira ko iyi minsi ya nyuma ni iminsi y'ubuyobe kuko Pawulo abwira Timoteyo amubwira ati mujye ku minsi y'imperuka azaba ihe bigoye abantu bazaba ngo bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zo kwera ni ukuvuga ngo abantu baziga kuvuga ibintu by'Imana ariko bakabivuga bitabareba bitabakoraho uyu mwanya nange nkubwire ngo uha agaciro ubutumwa bwiza wumvise uha agaciro ijambo ry'Imana wakiriye rizakurindira ubugingo kandi rizagukomeza Imana iguha umugisha indirimbo zagufashaga wongere zisubiremo zigufashe ikintu wakoraga cyagufasha uko ajya gusenga ukumvubanye n'Imana wongere ubikore mbese wibuke uko aho wavuye ukagwa njye nasanze ibintu by'umwuka twari tuzi twahoranye uko abanaga n'Imana nubwo tubisuzugura tukabyita bito ariko bwa buryo wabanagamo n'Imana niga Imana igusaba Imana ntigusaba ibindi birenze ibyo uzi uko abanaga n'Imana nibyo Imana igusaba gukomeza urabona isi iri kugenda ishira no kwifuza kwayo ibintu bihinduka pirate
ibintu biboko abantu babihindura bafata ibihingwa bakabigira uko Imana itabigize abantu bakigira uko Imana itabagize bagashaka ko n'ubutumwa buhinduka kuko butatanzwe ariko ijambo ry'Imana Imana impayira yakubwira ngo komeza icyo ufite hatikiri kwa rikamba ryawe umutwaro wese kwikoreje gumana ibyo ufite Imana iguha umugisha kugirire neza. Se verá.